umva nkubwire inshuti yanjye, hari ibintu ngira ngo umenye muri kano kanya. Hari ibintu bitanu ngira ngo nkubwire ukwiye guhunga. Hari ibintu bitanu nimba ukeneye ahazaza hawe heza. Hari ibintu bitanu ukwiye guhunga, kandi uhunga udapfa. Icyambere, uhunga udapfa. Urahunga iki? Icyambere, hunga ibyaha. Ibyaha ni muri rusange, hunga ibyaha. Ibintu bitanu ukwiye guhunga. Cyambere, hunga ubusinzi. Nimba ukeneye ahazaza hawe, ariko nimba utahakeneye ntubihunge, ariko nimba ukeneye ahazaza hawe, hunga ubusinzi. Ubusinzi ushobora gutuma ubimuga, ubusinzi ushobora gukura mu bagabo, ubusinzi bwakwicira izina, ubusinzi bwaguhagarikira mu kazi, bukakwirukana mu kazi. Hunga ubusinzi. Ubusinzi buragatsinda, buhunge. Icya kabiri ukwiye guhunga, niba ukeneye kuba ahazaza hawe hakeneye. Niba uvuga ahazaza h'umuntu, haba hari ibintu byinshi, harimo akazi, harimo abana, harimo umuryango, harimo n'ibintu byinshi. Hunga ubusambanyi. Ubusambanyi ushobora gutuma ubimuga. Umuntu wagiye mu busambanyi ntago agira umunezero, nta terambere agira. Igihe cyose amafaranga yose ayamarira mu bigare, ayamarira mu byaha. Umva nshuti yanjye, hunga udapfa. Hunga ubusambanyi. Ubusambanyi buragatsindwa n'Imana. Buhunge. Hunga ubusambanyi udapfa. Ubusambanyi bwakuzanira ibintu byinshi, ibirwara bikomeye cyane, ibirwara biteye isesemi, wabihura nabyo bikakwangiza. Hunga udapfa. Ibyo bintu bitakwica. Ndagira nkubwire iki ngiki ni ikintu gikomeye cyane ukwiye kwirinda kandi ukagihunga mu izina rya Yesu. Abantu benshi ntabwo bazi impamvu guhunga ibyaha. Hunga ubusambanyi. Ubusambanyi turacyaburiho. Ubusambanyi bushobora gutuma urwara sida. Ubusambanyi bushobora gutuma upfa igihe kitageze. Ubusambanyi bushobora gutuma ukenyuka. Uzi ko wakenyuka wari kuzaba umugabo, hari icyo ari kuzamarira igihugu, ugakenyuka. Hunga ubusambanyi, ubuhunge mu izina rya Yesu. Hari umuntu wambwiye ngo ntiyapfa kureka guhunga ubusambanyi. Wabuhunga. Guhunga ubusambanyi ni ukugira amahitamo yo kubureka, nta kindi. Naho bakusengera abahanuzi bose muri Kigali, hunga ugira amahitamo. Icya gatatu, hunga ubugome. Ubugome bushobora gutuma urwara ibihaha, ubugome bushobora gutuma usara, ubugome bushobora gutuma, reka nkubwire, umuntu wese ugira ubugome byanga byakunda. Ugira neza, ineza ukayisanga imbere, ariko unagira nabi nayo iragutegereza. Nimba ukeneye ahazaza hawe, hunga ubugome, buhunge. Hunga udapfa. Hunga ubugome, buhunge mama. Hunga ubugome. Ubugome bushobora gutuma uroga n'umwana wawe. Ubugome bushobora gutuma wiyangiza, ariko iki ngiki kiragatsindwa n'Imana. Imana igushoboze guhunga ubugome. Buhunga ubugome, kandi kugira ngo buhunge usaba Yesu aguha amahoro umutima. Aguha amahoro, naguha amahoro urashaka guhunga ubugome. Icya kane, hunga ibiyobyabwenge. Ibiyobyabwenge harimo ibitabi, harimo urumogi, harimo ibintu byitwa ibiyobyabwenge byose. Bihunge. Wabigiyemo abimbwa nyakabagana, abimbwa. Nta muntu n'umwe wagiye mu biyobyabwenge ushobora kuba umuntu muzima. Ishwi yuri umwana w'umuryango ukajya mu biyobyabwenge, uba upfuye. Umuryango uba upfushije, n'igihugu kiba gipfushije. Hunga ibiyobyabwenge. Uzi ko ushaka kurinda iyo ugiye kwiga, wakwishyura mu biyobyabwenge ugata ubwenge, ukibagirwa ibyakujyanye kwiga. Hunga ibiyobyabwenge, bihunge. Biragatsindwa n'Imana, ubigumira ugahera ibiyobyabwenge. Icya gatanu, hunga ibigare. Ibigare ni bibi. Uzi ko ikigare gishobora kujyana mu hantu utari wagambire kunywa inzoga, utaragambire gukora amafuti, kubera ikigare urimo kikakwigisha gukora rubyiruko. Hunga ibigare. Ibigare biragatsindwa. Ntushobora gutera imbere uba mu bigare, ntibishoboka. Ariko nimba ukeneye gutera imbere, hunga ibigare, ubisohoke mu bihunge. Hunga. Umva nkubwire, nje kuvuga ngo hunga udapfa. Iruka. Hunga udapfa. Hunga ibigare. Ibigare bishobora gutuma umuntu yicuza icyo yakubyariye. Bihunge. Ubwire icya nyuma. Ibyo byose kugira ngo bishobore kubihunga, uzi icyo uzakora? Isunga umukiza ukomeye, ari we Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Umuntu wambaye inyama n'amaraso ntiyashobora kumuhunga, ariko niwisunga umukiza ukomeye, ukisunga Imana n'Umwana n'Umwuka Wera, uzabishora mu izina rya Yesu. Hunga udapfa. Iki ni igihe cyo guhunga. Reka nkubwire,
ibyo bintu byose iyo utabihunze biguteranya n'abantu, biguteranya n'umuryango, biguteranya na sosiyete, bigukura ku bantu beza, ukazasazira hahandi nawe urahazi. Iyo udapfuye usazira hahandi. Yesu agushoboze guhunga udapfa mu izina rya Yesu. Amen.